Zimbere. Mbere none waciye urufutanira mbere nk'agatajagiro wateye kubagoshije itabona amasiga manaci bitana mu bayanze kugurwa n'ikinyaga ari umunyamaboko. Murendutse akanyandiko y'abahinye musazi gahereza ibituma umwanzi akayikubita umusubiza akivuga ngo n'ibirindo ndavuganye n'ubwarwa n'indongozi y'ingegene. Murageze ku rugamba yabaye rutaja gukona imitima. Yageze ku rugamba yagarura yemye. Yahagaze gitore mwayitoje n'ateye watayamo indongoza yegeka binyamibwa mu nzovu za nyirayo. Ubwo umwana yabanguje neza ntiyamurinze gucuri ku musatsi yamurinze guturi ku mutinda yiga. Data rero burya n'umwana ninjye bari batumye kugira ngo mbageze amazina yiwe. Nguko data rero nubwo mumara sinjya nonesha. Sibyo gusa nubwo mwumva mvuga amazina y'inka sibyo gusa buryo bwose ndimo umushoferi. Tujya umuntu wicara kuri vura no mu kimanuka bakamusunikira. Nguko data rero nubwo nimeshyire ngo mu mazina y'inka sibyo gusa nimeshyire ngo mwicumye mvuye mazigara kera ariko sindimba wumvikane ingenzi igenda inyuma. Nguko ngenda nkorera muri uruhanga rutagira uruhara muri ubu birori. Data rero maze kugira ngo nkomeze nzijyane aho nari nziragiye n'impamba. Nguko nsabiriza ashwita impako ngako ako kaba gatangizwa na faze tuvuga zivuye neza utyo aka ngaka nororo Kananze mnagezi bari fugano achini kwa kutachira matega mupfaga suna muzitari bimanzi. Munguga yeye kore mugoro kore muzaza kore umushuga shoni yabwirwa ngura menye nundarere kuburiro. Data rero burya bwose mvuye bataziragenda niyo mpamvu nanjye nshaka kuzigeza mu zindi. Data rero mundore zongo zongo bivuga utamwivu nkabaga peteza rwagatabarwa n'ingenzi mbanyenzi matiri cyago nkabari gasuzumwe umurimo. Gama cumi na cibitenya cumi gasimisa yasimbusha ndabatitwa. Navumbi ubusenzi murasomeriza nahoranye mu mpaga mutore ikinama. Data rero iryinyo ry'ingona ndikoze ikirenge ihembe ry'inkungu ndifatisha ikiganza. Naho ijisho ry'imwehe rihumesha kureba. Nguko nawe wagira umurere muri uruhanga rutagira uruhara. N'uruhare nagize muri ibi birori. Nguko murakoze cyane. Ashwita ako sijya nkabasha katuma nonesha kandi sinibasha sinshaka kuzazonesha. Nguko murakoze cyane. Yaje